Mwiriwe neza, nkumva urwaye. Murakaza. Nkundirwa kurusha dutaramanye neza. Murakaza. Je gukeza uyu mwari wa mwiza. Murakaza. Tumusanganiza impundu z'urwunge. Murakaza. Ukaneza usanzwe ugukunda. Murakaza, murakaza, furazi wacu, mushagawe n'inshuti n'umuryango, aye. Murakaza. Murakaza, murakaza. Imana yaramanye ku buzima bwacu, ntacyo itaduhaye, ariko byose byurira ku byo dutunze imitima yacu binezeza Imana. Munyemere rero rya zimano turikoreshe, tuzimane abatugendereye. Ubwo nta ninganisha riga n'isengesho. Duhaguruke dusenge Imana, duhaguruke dusenge. Iyo ngiye gusenga nibutsa abantu bose bicaye ko amaboko tugasenga, kuko Imana yampaye impano yo gusengera n'abafite amadeni muri banki, amafaranga akishyurwa. Yampaye kandi gusengera abantu bakeneye abakwe n'abakazana bakaboneka, kugira ngo nibona babone abuzukuru n'abuzukuruza. Uwiteka Mana isumba byose, we nyir'ibizima, nyir'ibisiza kandi nyir'ibisigo, uri Imana twemera mu buryo butandukanye, ariko twemera kuri Imana mu izina rya Yesu. Turagutumiye ngo uzubane n'umuryango wa Yuvenali, kandi ubutwari waduhaye bwateruye Munyentwari Yuvenali, nibwo iteka ryose twinjiramo duhamagara imbaraga ze ngo ziturindire umuryango. Tugushimiye n'ukuri abashyitsi bogogozi y'imbuga baza badusanga, ngo Data waduhera umugisha, kandi ibyishimo bituruka wowe mu ijuru bigote ubuzima bwabo aho biciye, bakigitwe n'Umwuka Wera, Roho Mutagatifu. Tugendere Nyagasani, kandi ibyo waduhaye mubyeyi byeze ubuhe umugisha mu izina rya Yesu. Abari aha bose babone icyo kunywa, babone amafunguro muri uyu muryango, bagire imbaraga zo guhamya kuri Imana isumba byose. Turatuje, ntutuze, turatuje, ntuceceke, turatuje, ntujye kure yacu. Byose tubyambaje Imana tubikuye ku mutima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amina. Dukomere Imana amashyi twicaraye. Abashyitsi mutugendereye, nubwo twabaye mu byihangane kuva ku wa mbere, icyumweru kigashira, ukwezi ugataha, imyaka igashika, abanyagateke nubwo tumeze dusenga uko nuko dusenga. Muriya mu kanya nimubona nongeye gusenga nkanatitira rye n'imbaraga ziza nkanahanura. Ariko mpanura ikirere kimeze neza, kitameze nk'uku nguku wagira ngo ni nyirasenge ngare watangiye gushaka kurira. Rero uko twabaye byaraduhamye. Umubyeyi, mbonye abashyitsi beza batugendereye, barimo ibikorere by'amakombe n'iby'amasonga, barimo kandi ababyeyi b'uruhanga rwuje ubwuzu, ba bandi benshi twita abanyirabyano b'ibirezi, barimo abasore beza nabonye b'amasura meza, harimo ab'udusine dutisize dufite imisaya isumbuye akarisimbi, harimo abakobwa ubona rwose nabo nibativumbura bazamenya kandi bagatunga impano yo gutunganya icyitwa umutozo. Ariko nubwo mbishimiye, nkubwije ukuri ntabwo mbahaye ikaze. Gusa nibutse ko naho turuta inkiri umutavu mbyuka nsenda umusaka, kandi mubyeyi mwantoje kuzira icyitwa ubwangu iminwe. Munyemere yanjye agarukira ahangaha, ntakomeza nkazambya byinshi, maze mukikuruke mu byimbo ijambo muhabwa mu muryango wa Yuvenali, murasa intego, muhamye ndinda, kandi yatumye mumbyara ibaha umugisha. Inosa. Karame mubyeyi. Nahoze witegereza, waje ariko ntabwo urukumbuzi rwashize. Ndagira ngo uze ibicuro mfite bishire. Ndabakiriye muri uru rugo rwa Yuvenali hano mu Nyaruguru. Nyaruguru ifite amateka. Ndabibona. Buriya nijoro ryatwakiriye. Rwose. Ubu nabo turicaranye hano bose nabo bagufashe kubakira. Kwakira n'abariya bose mwazanye rero kwa Yuvenali, rwose mugubwe neza. Murakoze cyane. Namenye ko wakoze urugendo rurerure, none nagira ngo nsabe abanyakigega mu muco wacu. Yuko abaje batugana tubakira. Nagira ngo nawe rero twakire mu birori dusanzemo. Ndabibona. Abo bose ubona bari hano ni ibirori twazindutse dufite, none nawe uraje, turakwishimiye. Nuko rwose mubyeyi, muri Nyaruguru imvura iragwa. Nyaruguru iragwa. Natwe rero iwacu i Nyamasheke, ngira ngo nguko mujya mubyumva ko gukora ari kare, byose bimeze neza. Bimeze neza. Rwose. Imana ishimwe rwose. Turasanze muri amahoro. Amahoro masa. Natwe rwose twese turi amahoro. N'amaso yiruka bike wenda akirebera. Niko bimeze. Ndagira ngo urugo rwa Yuvenali haba hari byose. Ubuki nubwo twakiriza abashyitsi baje batugana. Murakoze cyane. Nagira ngo rero rwose dusangire, hanyuma ibindi birakurikiraho, biracyaza. Nuko mubyeyi, ubuzima bwacu mwese. Urumva bumeze bute? Ubuki ndumva ari bwiza cyane, bumeze nk'ubw'iwacu. Inkingo rwose nabonye. Harya burya hegereye Nyungwe? Harahegereye. Harahegereye. Kuko buriya muri Nyamasheke tujya tugera muri Nyungwe. Mbese mbyumva. Hanyuma rero ndumva wagenda ukaruhuka, ubundi dusanze mu biro dusanzemo. Nuza kubona akanya, natwe twariho tuganira, ariko nari ntabwo twakwima ijambo. Murakoze cyane mubyeyi mwiza, uko mwifuza kunkosha n'izo dutunze. Murakoze. Nasa. Karame mubyeyi. Ndumva muri abatunzi. Ndagira ngo menye niba ufite inka enye ziteruriye n'izindi enye zirari imfizi mu mahembe, zirahari? Zirahari. Niba zihari rero, wazizanye? Ziri mu rwuri. Mu rwuri. Kandi ngira ngo murabizi ko urwuri rwacu n'urwanyu biregeranye, nk'uko mubizi neza. Nazizanye kugira ngo zibe zimenyerana n'izanyu. Niyo mpamvu rero babyeyi beza, izo nka narazizanye kandi ziri kumenyerana n'izanyu. Nibwira ko kugeza kuri uyu munsi nta n'ikibazo zifite. Murakoze. Maze kutubwira amoko y'inka batunze, data yaramubwiye ziri bukoshwe, zo yifuza ko zakoshwa umuryango, ndetse unamubwiye ko ziri hafi y'ibiraro byacu. Wari watubwiye, wari umaze kuvuga amoko yazo. Turifuza yuko muri izo ngizo data yifuza, mukuru wanjye yashakaga kukubwira yamaze kuvuga. Nari nakubajije amabara yazo ntiwayavuze. Ese numvise izo numva data yaza kurebamo, ndetse muri ziriya wavuze z'intarama nakwita ko ari ibigarama, uturebere muri izo utaza kuduza kudukwera inkuku, kuko iwacu ntabwo dukwera inkuku, dukosha inkuku. Izo ntabwo nanjye nazibaha. Uturebere muri ibyo bigarama, uturebere muri ibyo bigarama nyine watubwiye, izindi z'ubuziretse utaza cyangwa kutaza kugira kujya tukabona umutahira wawe azigeze kuba mu kanya ko zegereye ibiraro byacu, bivuga ko ntitwari ngombwa gucanira hano. Utaza kudu cyangwa tukajya kubona tukabona umutahira azanye inyambo. Urabizi ko inyambo zitajya zikoshwa mu muryango. Ibyo se natwe Ntitwatinyuka tutabikora. Ntitwatinyuka kuzizana mu muryango nk'uyu. Urakoze cyane. Natwe turabyizeye ko si ubwa mbere muje gukwa mu muryango wacu. Twagira ngo rero muri ibyo bigarama twari duhisemo, nk'uko mukuru wanjye yari yifuje inka zikwiriye umukobwa wacu, ubanza utubwira ese muri ibyo bigarama, banza umbwire kugira ngo nunganire mukuru wanjye, hato bitaza kuza mu muryango tukaza kuwusubiza inyuma tuvuga tuti: "He, aha ntabwo byakunze." Mbwira amabara yazo, nyakugira Imana, mbwira amabara yazo kugira ngo nunganire mukuru wanjye. Zo rwose zirahari, twarazizanye, ziri mu rwuri. Kandi munyemerere babyeyi, amabara yazo umutahira niwe uri buyavuge mu kanya. Innocent. Karame. Nkurikije ko n'ibindi byose wabikoze, nari ndiho mbaza mu kanya umutahira, mubaza niba koko izo nka zaraje zikegera urwuri rwawe, ko rwegeranye n'urwacu, ko yazibonye, kandi ko nta miziro iri muri izo utwoherereje. Urakoze. Koko ntabwo uriya muntu waje agana muri uno muryango ababeshya. Nk'uko ikiraro inka yazegereje mu biraro byacu, koko zirahari, zarahageze, ntabwo ababeshya. Ndumva twakomeza. Murakoze cyane. Kuko hari impamvu buriya data wacu wunganiraga data yabazaga impamvu y'amabara. Mubyeyi mukuru wanjye w'umutahira, urabona hano uvuye ku karere kacu ka Nyaruguru, ndavuga za Ndago, ukambuka ka Kanyaru rwa ruguru iwacu hafi aho, zahageze. Gusa icyo namenye, akitwa ibara ry'urunyobya ryageze mu iwacu. Ntugatsitare. Nta ruhari rwose. Gusa ibihugu bitose birahari, sine zahageze, gaje itagajuka tatatatata, ni byiza cyane, komerezaho. Urakoze, n'ubundi ngwa mu ntege. Innocent. Karame mubyeyi. Urumva rero ko mu by'ukuri inkwano zishimwe kandi koko ni nziza, ariko igisigaye nagira ngo ndebe mbaze mu muryango wawe, mbwire umuryango wa Yuvenali barebe neza, murebe mu bantu bazanye na Innocent niba bose baje ari abere, nta muntu mubona ufite inenge. Icyo mvuga, uriya muryango ndabona ari mwiza kandi unameze neza. Gusa icyo mbona uri Innocent, njye ndabona ari mu kutubeshya. Yaje yisabira cyangwa yaje gusabira umuhungu we? Umuhungu wese ubu bari kumwe. Ikibazo cyiza gikomeye. Murakoze. Ngira ngo uruhanga rwanjye iyo ruri guhingahinga rugana, ntabwo naje nisabira, naje nsabira umuryango, kandi umuryango nsabira ukaba urimo umusore witwa Muneza Prudence. Icyakora nimuza gutanga uburenganzira, ikoranabuhanga rirahari, ndamutumaho aze kuza hano mubagaragarize, kuko sinatinyuka kumuzana mu gitaramo cy'abasaza nkatwe. Murakoze. Uyu muryango ndawushima, ariko hari ikosa ryigeze kubabaho bitewe n'uko twahuriye mu nzira, ndamubwira ngo wanyuguruje ukangeza imbere, ngo njye ntabwo nagutwara. Ariko umuntu ageze imbere aratambuka, ageze nk'hariya ati: "Uriya muntu naramusize, ejo akazaza kumusaba umugeni." Ariko noneho aragaruka ati: "Ngwino tugiye, nta kintu ugomba kugushinja, kuko umuntu iyo akoze ikintu agahindukira akigarura biba bibaye byiza." Tubahaye. Urakoze cyane mubyeyi mwiza. Ubundi ga burya kirya gihe irya modoka nari ndimo yari yabuze amafure, imaze kubura amafure ngeze hirya ndayafatisha, nibwo wabonye nagarutse kugira ngo nkujyane mubyeyi. Ntabwo natinyuka kumusiga, ahubwo ndagira ngo umuziritsi wacu agekereze bwa buki, shimire uriya mubyeyi rwose nyirasenge. Ihute ihute, kugira ngo wabonye ibyari byambayeho, ariko rero narakuzirikanaga. Akira ishimwe ry'ababyeyi, urakoze cyane. Agize ati: "Imodoka yanjye yari yabuze feri." Hanyuma ngeze imbere ndayikoresha, ndagaruka nzirikana umuntu wari wantakiye ko ngomba kumujyana. Birumvikana si bwo bwa mbere imiryango yacu yahanye abageni kuva kera kugeza n'uyu munsi, yahanye inka n'abageni. Ndumva rero n'uyu munsi imiryango yacu irishimye kandi izakomeza gushima Imana, ibone ikomeze ibane ihane inka n'abageni nk'uko abakurambere bacu babituraze. Ahasigaye rero ndumva ibyo twifuzaga babikoze, ariko reka agira akandi kantu k'igisobanuro kimwe gusa, hanyuma turangize. Nagira ngo mbere y'uko mukuru wanjye aza kugira icyo akubwira gishimishije, nk'uko bisanzwe mu muryango ukwiye tukubwira ibyiza. Umukobwa wacu wasabye Ventine, nagira ngo mubwire ko hari ikintu akunda, kugira ngo yenda nitumara kumukwemerera uzajye ugenda ugiheraho cyangwa unahamagare kwa ba nyirasenge, nk'uko nyirasenge yamaze kukwemerera icyo kintu. Akunda iki? Iyo agize akantu na gatoya gatuma ataryoherwa, reka mbyite gutyo, wa mugani w'abana b'uyu munsi, akunda umuntu umuvugiriza ubuhuha. Muri ba nyirasenge bari inyuma aho ngaho w'umuhungu, wabwiye nyirasenge akavuza ubuhuha tukumva. Nzaguhendahenda, nzakuguyaguya, nzakwima abakwanga, nzaguha abagukunda, ihorere Mana. Naje Bamubwira niteguye. Niteguye rwose. Ikigaragara ni uko witeguye igihe kirekire rwose kandi witegura neza. Nagira ngo rero nk'uko umuryango wose wateranye, mu izina ry'umuryango no mu izina ryanjye bwite, wemerewe umugeni. Twemera. Uwo wajya gusabira mwazanye. Nigeze mbivuga, naje nje gusabira umuryango. Umusore uri ku ruhembe we ntabwo namuzanye, kuko sinatinyuka kumuzana mu gitaramo cy'abasaza nkatwe, ariko nimumpa uburenganzira ndamutumaho kugira ngo umuryango umurebe, umusuzume, murebe ga niba ari n'umusore ukwiye gutunga umugeni, ariko twe tuzi neza ko ari umusore wujuje byose. Murakoze. Murakoze cyane. Ntaho hamugaye? Nta na hato, kereka ku rubavu akeneye nyine uwunganira urwo rubavu rwe. Nosa. Karame mubyeyi. Niba washobora kumutumaho akaza, natwe tumufitiye urukumbuzi. Murakoze cyane. Ndagira ngo munyemere duhuze ibiganza dushimire abasaza, tubashimire amashyi menshi n'impundu, twongere tubashimire mu mashyi n'impundu y'abasaza. Ndavuga nyakubahwa musangwa mukuru, ndavuga nyakubahwa mukwe mukuru. Hari umugabo umwe witwaga Rugaju rwa Mutimbo, yashimiye Gahindo ka Mibambwe kandi abarasaka Cyilima Rujugiro Mazimpaka. Icyo gihe yamushimiraga ko yamugaga akatsi k'epfo na karuguru. Nari nsabye amashyi nk'ishimwe ry'agahazo ngo dushimire abasaza baganiye neza, ababunganiye, abatumye amashyi yumvikana n'impundu. Ni ukuri mu gihe umusore amutumye twongeye dukora amashyi n'impundu na televiziyo ibifata. Gusa icyo namenye ko umusore bamutumyeho Muneza Ntwari itikanga imyato, umusore wanze guhera mu bwigunge, so yagutumyeho mu kanya twabimenye. Nyemera aho uri, niwe wageze aha, abaza bacisira imbere yawe ukikuruke mu byimbo, kandi wageze aha ngaha muri rasana ritavushanya amaraso. Twemerere ukikuruke mu byimbo, baze bacisa ibo, ndaza ngusanganira, kandi unyemere ko uri mama hata mwigenda, kuko umuryango witeguye kugwa mu byano, oya kuguhobera mu byano ni ibya bashiki bawe, maze bakwereke ko bakwishimiye. Nterure ndirimbe musoma ndera, ndamukunda cyane nyina wa Rumata. Ubuheta bwa Mushinga. Ese Innocent, Karame mubyeyi. Iyo umubwira ko ari kuri danse, uko bitaba byadutindije kuriya. Turakwishimiye, murakoze cyane. Data ntanjye bamusuhuza se. Ibisigaye ni ibyawe. Duhinda mutsitara gutinya rutiyoza umuheto ukunda gutakisha uwarakarita basi nawutinza mu ngango ngandura n'umutasi nuza kuntabaza muziki akareba uza gusesa nicaye mbari urukerera nikorera muza rw'umuronka gisakera n'intambara intoki nzongera mu murego ndafora ndikuza ngeje mu nkiko z'ibitugu umukinzi mutera ubwoba. Agira icyeza nk'icyamukazi. Ariko munyemerere babyeyi, nanjye ndimo ndibwaribwa kugira ngo ndebe niba murabona ko rwa rubavu Muneza navugaga n'ubundi ruracyamurya, kandi kwicara kuriya wenyine nibwira ko atabimenyereye. Bityo rero babyeyi, nagiraga ngo niba bishoboka nanjye munyemerere, uwo naje nje gusaba muri uyu muryango uwingeneye mumutugenere muri uyu mwanya natwe tumusuhuzeho. Innocent. Karame mubyeyi. Ndumva umuryango wose wakwemereye umugeni, ntabwo uri bwisubire. Rero ngo umuntu aniha sinzi uko kera babivugaga, ariko rero ihangane gatoya. Uwingeneye Ventine arahari, mu kanya arabageze hano. Hanyuma rero urukumbuzi ufite rushire rwose. Murakoze cyane, nibabashimire. Umubyeyi ntakubeshye, igihe nyakubahwa mukwe mukuru yakikuruka mu byimbo arasa ku ntego, impamvu yo gushaka umukazana ngo nawe azamuramutse, nahise nyaruka nkimara kumva ijwi ko ukenewe ari mushiki wanjye. Gusa nagezeyo nsanga aho yari arasasana udusuna ngo uzuze umusambi, ejo azawujyane kwa nyirasenge hakurya y'akavuguto, dore ko hakurya y'agatobwe yawumushyiriye. Namubwiye data na mama baragushaka. Gusa ngira amahirwe nsanga yaramaze kunoza icyitwa uruhimbi, nsanga kandi ibinejeje Nyamuraza yaramaze kuyisoza, ahasigaye atangiye kugirwa inama na nyirasenge. Inama yari isigaye atari iya nyuma, ariko n'iyo munsi yari isigaye. Gusa yari ari kumwe n'aba babyeyi bajyaga bamenyera kera karya barya barankungonga n'umukobayoka. Yari ari kumwe n'aba mubyeyi wamubwiye agaciro k'inyagaruzi, wumva wongera kubisubiramo. Yari ari kumwe kandi n'abanyirasenge ukuriye abandi bari aha, umwe bingo akarasagira abana b'umuryango. Urumva ko ahari aranezerewe cyaratese kandi urakizi, ariko ntabwo wamubona aha. Ya magambo meza yabwirwa na banyirasenge na banyina wabo, yakuriye mu cyitwa ibihozo, yakuze kandi atozwa icyitwa amajuri, yakuze atozwa uburyo umwari uvuye mwa nyina ingendo ihoraho imyaka yose ikaba nyagateke. Yakuze kandi bamwe mu mwana wanjye uzakunda Imana kandi uzirinde ibishashagirana kuko zabuze mu minsi ziba ari pirate. Yakuze kandi bamutoza Bibiliya 14 Yohana 6 ngo Yesu Kristo ni inzira n'ukuri n'ubugingo, aho iyo Bibiliya ndazi ko nsanze ayifite. Yakuze amubwira kandi muri Kristo Yesu aba yabaye ubuzima, yagize ubuzima bushya, uwo niwe yatojwe. Twemerere mwana w'amama usasana udusora ngo uzuze umusambi, ukikuruka aho wicaye wumvire abanyabihozo, uze muri iyi ngamba itavushanya amaraso, maze uze tukurebe igikobwa cyiza cya papa. Mare batemba uhamari wo muri naramuhonye ahagorora ikimero akebutsa ndetse nsendo y'icyo kibi icyaha mu bibi. Mu gituza kikamutembera mu mukono, numva inkongi ndemye mikome ikibatsi cy'imama mu gihumbi n'igicu igicu nitunze n'igicaniro cy'urukundo. Bakagukenga urwikure ukarwitegereza. Umunsi ukomeye w'ibyishimo mu miryango yacu. Aba bantu bose ubona bateraniye hano, nta kindi cyabazanye mu rukundo. Kukimurata uwanyira nuhura n'ibihinda, akama umwanya wo kumuhimba, namuhera bugihumura, umunsi ukira nkimuhugiyeho, naramubonye avuna umurimbo, andabuzwa atangira akaririmbo, nsanze arihogoza, ndatuza, nkomeza kumva uwo muhogo atunze, uko nakarangamiye ibyo byiza, nsuma wese mugwa mu byano, nsanze ari juru ry'umwezi, nanjye mpimbira uwo Aka gafoto dufitanye uzagategure muri saro, abaje bose bajye bakareba, batuye umwana yavutse. Njya kugukunda ntawabintegetse, n'umutima wanjye wabishatse. Aho nciye hose bakambaza, batuye umwana yavuye. Nkabasubiza kinyabupfura, umwana nkunda niwe wanzonze, hogoza ryanjye n'umutarutwa, izina rye niribagiza. Ngwiniriza, ngwino roza, ngwiniriza, ngwino roza, yeah. Tambuka uze unsanga, sanganira ugukunda, wakwihebeye wese. Kure y'amaso ni mu bihugu, ntabwo ari kure y'umutima. Aho ndi hose mba ndi kumwe n'uwo nakunze, iribagiza. Yeah. Akira impara ya depo, n'umushoferi uyitembereza, utambagiza umutarutwa, umumurikire bene gakondo. Yeah. Gitanda cyiza, buriri bwiza, bushashe neza bunaseguye, iyizire musego udahanda, wowe shuka y'amahoro. Ngwiniriza, ngwino roza, ngwiniriza, ngwino roza, yeah. Tambuka uze unsanga, sanganira ugukunda, wakwihebeye wese. Aka gafoto dufitanye uzagategure muri saro, abaje bose bajye bakareba, batuye umwana yavutse. Njya kugukunda ntawabintegetse, n'umutima wanjye wabishatse. Aho nciye hose bakambaza, batuye umwana yavuye. Nkabasubiza kinyabupfura, umwana nkunda niwe wanzonze, hogoza ryanjye n'umutarutwa, izina rye niribagiza. Ngwiniriza, ngwino roza, ngwiniriza, ngwino roza, yeah. Tambuka uze unsanga, sanganira ugukunda, wakwihebeye wese. Kure y'amaso ni mu bihugu, ntabwo ari kure y'umutima. Aho ndi hose mba ndi kumwe n'uwo nakunze, iribagiza. Yeah. Akira impara ya depo, n'umushoferi uyitembereza, utambagiza umutarutwa, umumurikire bene gakondo. Yeah. Gitanda cyiza, buriri bwiza, bushashe neza bunaseguye, iyizire musego udahanda, wowe shuka y'amahoro. Ngwiniriza, ngwino roza, ngwiniriza, ngwino roza, yeah. Tambuka uze unsanga. Maze rwegere mubanze turamukanye, maze kubwira amazina y'izo naje ndongoye. Umusazi ngo yari arimo agenda mu nzira, ahura n'umunyagicuri, aramusuza ngo: "Uraho dusa no guhwera, uraho." Abaganizi mu ikotaniro, abashakamba bakanshima kwivuga imyato nkabarwangabo y'inkera. Uze kunyemerera nkubwire rero amazina y'izo naje ndongoye. Aho jya imbere. Yehi, abakobwa basasira imbyeyi, impoga zizikarambya, ikiziranga zirahinduye zirahika, zirimo igitare gitaramanya n'umutware ku murwa. Ndayikunda incamihiga, inka ya Rugina, dore bayambitse ibitako, bayihaye imitambirizo ngo itahe yaka neza. Ishashi gutega rero imenera abahizi. Canira inka muhungu haragwa ingoma, ucanire nka mukobwa uzabona umugabo. Ba mu isasiro ry'amashashi, mu iragira ry'umukanda, uzakurwa n'uwaso na nyoko. Ngo ejo bundi data yagiye hirya aha, maze ajyana zimwe zikamwa dunyidunyi, anzanire zikamwa vuruguvurugu. Bakabwira iwawe uti: "Data, natwe turashaka abagabo." Yeee! Data, mubyeyi, munyemerere, ntabwo mbigisha uko iyi nkuyo muyikoresha. Munkore mu ruhanga, mube umugisha wa kibyeyi, kandi mujye mukomeza muntume, murabizi ko ndi umwizeye. Murakoze data. Tugomba guhagarara by'umwihariko mu cyuho cya mama we nka ba nyina wabo, tukubakira abana. Ni muri urwo rwego twabateguriye biyubashye. N'umwambaro w'umurimbo, n'umuringa ubereye ukuboko, n'urunigi runigi.